House of Art n'ihuriro ry'urubyiruko rwiganjemo abanyabugeni n'ababaji. Bavuga ko guhuza inzozi zabo mu bugeni byatumye ibiti babonaga byangirika, kuri babikoramo ibyo bakunze kandi bituma bahora bahanga ibishya. Hari igihe ubona nk'ibintu by'ibishyitsi ukabona abantu babijugunye ku muhanda, cyangwa se ukabona ibiti abantu baracyari kubicanisha, kandi n'u Rwanda tugezemo hari igihe cyo gukoresha nyine ibintu biri civilize apana kwangiza ikirere. Ibintu nk'ibi ngibi bya furnitures, bya artist, cya interior design, cya exterior design, babona ko ari ibintu by'abantu bakuze bagize muri rusange. Ariko twebwe twabizanye magashya, dukora nyine ibintu bituma abantu babikunda kandi babona ko hari itandukanirizo, kandi icyo mpamya ko ari cyo kintu dutandukaniyeho n'abandi. Twibanda ku giti kugira ngo turebe se ibyo abanyamahanga bavuga ko baturusha twe ntabwo twabishobora. Niyo mpamvu twifashishije iby'iwacu kugira ngo tubyaze umusaruro ibikomoka ku giti, mu buryo bwo kwirinda umwanda uwo wese wava ukomoka ku giti, ahubwo twe tubyaze umusaruro. Uyu mushinga ukora ibikoresho birimo ameza, ibyirori byo kwireberamo, intebe n'indi mitako inyuranye. Ni umushinga wanatumye w'urukundo magnifique umwana w'umukobwa ukiri muto atinyuka ibyo avuga ko abakobwa benshi bataratinyuka. Ikintu cya mbere cyanteye kubitinyuka ni uko abandi batabirimo nyine. Nararebye ndavuga nti iki kintu abandi bakobwa bagenzi banjye batinya, reka njye nkigerageze ndebe. Ku bw'amahirwe rero nza kukigerageza birakunda, ari nabyo nshishikariza abandi bakobwa bagenzi banjye. Ntabwo tugomba kwishyiramo ko hari imirimo y'abahungu runaka ibaho. Oya, birakunda rwose, kuko akenshi usanga ingufu abahungu bafite n'abakobwa hari abazigira, cyangwa se dushobora no gukoresha mu mutwe, ntabwo ibintu byose nsaba gukoresha imbaraga. Nabashishikariza kuza bakabikora nabo, ntabwo ari iby'abahungu gusa. Mwimurikagurisha ry'ibikorerwa mu Rwanda, isubyo House of Art bahamurika bimwe mu byo bakora, ikintu bashimira Leta y'u Rwanda, ariko bakanasaba ko yakomeza kubafasha mu kongera ubushobozi, kuko ngo ibyinshi mu byo bakora bakibikoresha intoki. Hari nk'imashini tudafite dukeneye kuba twabona, ariko mu bushobozi bwacu ni ibintu bidukomereye pe. Ariko hari byinshi twebwe tubona twakora, rero ari nk'umuntu ushaka kudutera inkunga yadufasha, kuko turayikeneye, dukeneye inkunga cyane, dukeneye inkunga y'ahantu ho gukorera hagutse, kuko dufite n'abanyeshuri twigisha abana nk'umurangije kaminuza cyangwa segonderi abona bino kumvira bikunze, yaje ngo tumwigishe nk'ubu ngubu hari umubare runaka tutafata. Umuyobozi w'iri huriro Jure dushima Imana avuga ko Leta igiye ikomeza gutegura amarushanwa n'amamurika y'ubugeni byakomeza kubongerera icyizere, ariko kandi bakanahabwa amahirwe ku masoko amwe n'amwe y'ibyo bakora. Leta ni ukudushyigikira nk'uko isanzwe ibikora, ishyigikira urubyiruko, bajya bategura amakompetishoni menshi amwe n'amwe tukayatsinda. Icyo tubasaba nyine ni izo sapoti ziturutse hejuru, zaba zijyanye na finanse n'iz'ibitekerezo, no kuduha opportunities zo kubona amasoko. Ni kenshi hagiye humvikana imishinga y'urubyiruko mu bugeni kandi iciriritse, ariko benshi bakavuga ko bagorwa no gutangira. Abagize isubyo House of Art ntibanyuranye n'abo bose, ariko bakavuga ko bafite umwihariko wo gukora ibikoresho mu biti kandi banabungabunga ibidukikije.